Muba mwaraje murarya namwe mukajya muri cyangwa ubu uyu munsi ndabacanga bibi. Aha, zamura ayo maguru neza. Dore mbese ubu nticyari kiyakwiye. Twagiye izo mabuno, twagiye. Aha, inyuma aha, twagiye ganaboka. Ndavuze ngo kandi ndagukuramo nyababyeyi. Twagiye. Aha, ehe, wari kubikora neza. Twagiye, ariko bwanamboka nakubwiye ntiduhaguruka. Gira vuba, twagiye. Aha, mukomemo n'udushyi. Twagiye, mukomeze imyitozo. Aha, twagiye. Ngaho, mwabaretse, mutuze, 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 muzunguze mutuboko. Umva rero, ikintu tugiye gukora, umuntu uri hano uzi ko atarashobora kwiruka, mubona yatashye. Ndabanza, ninjye urabanza. Urabanza, bwana Mboka, n'ubusinzi bwawe. Ninjye urabanza. Nudatsinde. Uzi ukuntu utsinda ko? Nudatsinde. Ninjye ubanza. Icyo kibuno cyawe. Sinjye urabanza. Twagiye. Umva, umuntu wese ari hagati, gukina hagati, tugiye gukina hagati. Umuntu uraza kwinyerezwa, umuntu uraza kwikinishwa ibintu ntari kubona, ndamuha nyina. Murumva? Ndamuha nyina. Tugomba kubatsinda, tugomba kubatsinda. Yego. Kuri telefone uri mu biki? Ishyushye, zamura murani, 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 murani telefone. Wumve mbabwire rero, murabona ikipe ya Mwana Mboga? Ako se ntubibona wowe? Taravaye, uransindisha, urambura, urabona Ariko ikipe ntabwo ya uzi ko Mwana Mboga. Ntabwo uzi ko nagiye kwirukanka no muri Iriya kipe ni iy'abasinzi, simubizi? Batwagiye, tubatsinde. Yego. Tubatsinde. Gamushyire mu mushyushye, mwishyushye, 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 mwishyushye. Twagiye. Ehe, match igiye gutangira, igiye gutangira. Uri kwishyushya, ehe, mwishyushye. Kapiteni, mimi kuja hapa, kuja hapa wewe. Match uzabaye, match yabaye. Ba kapiteni b'izi minsi, ba kapiteni b'izi minsi bageze mwewe, muceceke, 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 muceceke. Ubu ngubu ijambo ni iryanjye, uri kumva? Fata nawe wakira. Mwabibonye ambo, iki ntabwo ari icyanyu, ni icyanjye, sibyo? Oya, ntabwo bikureba. Twagiye, mugiye hagati, bagaha umuntu mu ikipe yawe, uratangira nawe. Wumvise? Ni ukuvuga ngo utega umuntu ni penaliti, penaliti, wayumvise? Ariko umukubita urushyi nta penaliti irimo. Imituku itandatu. Twagiye. Wumvise ko ari penaliti gutega umuntu? Wabyumvise? Ambo, match ubu ngubu ndi kumva yatangiye. Ambo, igitego cya mbere ni icya hariya, uri kumva? Mwabyumvise? Yego. Igitego cya mbere ni icya bariya, namwe mushaka icyanyu, mushaka icyanyu, yari twabizi, mushaka icyanyu. Ambo. Iriya penaliti ni ndurayitera, ni njyewe mushaka. Mwana wa Mwana Mboka, ntabwo nakwizera mu kanya. Yewe, yime nuyihusha, nuyihusha. Muyiduhe, muyiduhe. Turarebana nawe, ndaguha mama wawe, uramanya, ndaguha mama wawe. Ariko uzi ibintu uri ku oya, ngiye kuyiguha, ariko urayihusha, ureba ahandi utaha. Urayumva? Muveyo gake gake. Ibintu bikamera nabi, urumva? Ariko match izatangira. Oya, oya, nawe sisi ntabwo twagera. Uretse higama, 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 Oya, bwana Mboka, oya, oya, iyi ni penaliti yanjye, iyi ni penaliti yanjye, nayibonye, iyi ni penaliti yanjye. Wese nese penaliti ari gusuma iki gicucu. Igitego kimwe, oya hano. Igitego kimwe. Oya hano. Ntutakishe. Wagiye, penaliti niwe wayikoze, uranyumva? Abaraza gutera penalty muri hehe? Banguke. Banguke. Baraza gutera penalty, ngo mwinjire, mwinjire inyuma. Ni gute? Ndabona metero, ndabona metero. Ariko ndabanza nanjye guhe metero. Wowe witonze, hagarara aha. Nawe we karavaye, hagarara, hagarara gutya cyangwa oya, umeze neza, yanyibase nabwo umeze neza gutya, aho aho wetse mutanyimutera, wetse nyimutera, wewe abo buretse wewe urimo, wowe uramvangira, ukumvangira wewe, oya, ndayitsinda uburetse, ndayitsinda aha, uburetse, buretse, buretse, tubitangire, buretse, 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 twagiye metero ya. Ntabwo nabikoze neza, ntabwo nabikoze neza.